Tugiye kwigira hamwe uburyo bwiza bwo gusarura no kumisha ibigori. Ibigori bisarurwa nyuma y'amezi ane kugeza ku mezi arindwi bitewe n'agace byahinzwemo. Ni ngombwa rero ko abahinzi basarura bakurikije uburyo bwiza bwo gusarura ibigori kugira ngo birinde ko byanyanyagirika cyangwa bikangirika mu gihe cyo gusarura, mu gihe cyo kubyikorera cyangwa kubitunda, mu gihe cyo kubyanika no mu gihe cyo kubihunika. Ibikoresho twifashisha mu gusarura ibigori bigomba kuba bisukuye kandi bitunganije neza, byumutse kandi bitarimo ibisigazwa by'umusaruro w'ibigori cyangwa se w'ikindi kintu twasaruriyemo ubushize. Ikigori cyeze neza, ibishishwa biba byarahinduye ibara bisa na kaki, amahundo aba yaratangiye gucuramo. Icyo gihe intete z'ikigori ntabwo ziba zipfumurwa n'urwara. Ubuhehere bw'ikigori cyeze neza buba buri hafi ya 35%. Ariko ubuhehere bw'ikigori gikwiye gusarurwa bugomba kuba buri hagati ya 17% na 20%. Niyo mpamvu iyo ibigori byeze bigeze igihe cyo kwera neza, umuhinzi agomba kubirekera mu murima igihe gitoya kugira ngo ugere kuri ubu buhehere wifuza. Dusarura ibigori tubishyira mu bikoresho bisa neza bisukuye, twirinda ko byangirika cyangwa bisa nabi, duhita tubitwara ku bwanikiro twirinda ko byandura. Mu gihe dusarura ibigori tugomba kwirinda yuko ibigori bikora ku butaka, kubera ko ubutaka ni isoko y'udusimba n'udukoko dutoya twangiza ibigori. Ako no mwaka dufite n'ibigori byinshi. Ni byiza yuko ibigori bisarurwa mu minsi y'imico hari akazuba ubona hakeye. Nyuma yo gusarura umuhinzi agomba kuba yateguye uburyo bwo gutwara nk'umusaruro awujyana aho abyanika. Ubwo buryo bwo gutwara nk'umusaruro bushobora kuba ari ukubitwara abyikoreye ku mutwe, kubitwara ku igare se, kubitwara ku ngorofani se, cyangwa se ubundi buryo bwa ari bwo bwose yaba moto cyangwa imodoka. Tumaze gusarura ibigori byacu tubizana kuri hangari kugira ngo tubyanike ahantu heza kandi byume neza.
iyo tugiye kwanika ibigori mu gihe tuzabyanika kuri shitingi cyangwa se ku musambi amababi yose tuyakuraho kugira ngo ibigori byume vuba. Mu gihe ibigori duteganya kubyanika mu bwanikiro cyangwa se hangari aya mababi y'ibigori azadufasha mu buryo bwiza bwo kubisharika kugira ngo tubone uko tubishyira kuri izi mbari. Bityo ibigori byume neza. Ibigori byumishirizwa ku bitiritiri byabyo kugeza igihe bigeze igihe cyo guhungura. Iyo ibigori bimaze guhungurwa intete zabyo zigomba kumishwa kuri shitingi kugeza ku gihe bigeze ku buhehere bwa 13 ku ijana. Ibigori byumishwa hifashishijwe shitingi za plastike cyangwa se ubwanikiro bwa kijyambere nk'ubu ngubu cyangwa se imashini zumisha zifashisha umuriro w'amashanyarazi cyane cyane hirindwa yuko ibigori bikora ku butaka. Ibigori bimaze kuma birahungurwa bigakurwa ku bitiritiri byabyo. Ariko hari n'uburyo bwo kugurisha ibigori bidahunguye ari bwo buryo bw'amahundo. Umuntu agiye guhungura ibigori ikintu cya mbere abanza kubikorera abanza kubishakira ko yabona isuku yabyo bitagiyemo umwanda. Afata shitingi akayirambura agashyiraho ibyo agiye guhungura agatangira guhungura ibigori ariko yirinda kubimenagura kugira ngo umusaruro utangirike. Guhungura ibigori hifashishwa utumashini nk'utu ngutu dukoreshwa n'intoki ariko duhungura vuba vuba. Hifashishwa kandi imashini zikoreshwa amashanyarazi. Ikindi iyo umuhinzi ahungura ibigori yirinda guhungura ibigori bitumye neza. Iyo duhungura ibigori twirinda kubihura nk'uko babikora iyo bahura ibishyimbo. Iyo ibigori bimaze guhungurwa birongera bikanikwa neza kugira ngo bigere ku hehere bukenewe bwa 13% mbere y'uko bihunikwa cyangwa bikajyanwa ku isoko.